na tujichenga ni ukujenda mpunga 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 na butu kwele chero kwa wesi aho njeza ni woni itumu none se wabura no kujyamo nyine nda dawe sufite iyi miryango y'amateka yasigaje inyuma ivuga ko ifite ubwiherero bubiri gusa bateranira mari imiryango irenga 17 ku buryo hari nabo bakuru urugendo rurerure bajya gutira ubwiherero mu baturanyi rimwe na rimwe bakabwimwa bakajya kwiherera ku gasozi nta gasarani naciye ubwo nari mfite wari waruzuye turi ubwiherero bwanje nuko kandi ubwo bwiherero twese tubuhuriramo nawo nde turi 13 mugahora muri wese imwe muri wese imwe reka nukuri tuwarati njaho ntana kobokayo ndi nuko anabana barindwi nakwe bwenyine tujicene nuko genda mpunga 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 na butu kwerekero kwawe aho njeza niho nituma kunjirimpu utazinjiriye ndikomereza nuko mbaye wo niko ndiho nabo bana banje ntaho wajya rwose nukuri ntaho ntaho ubwo ntinjya gutira mu baturanyi banje ubwo nuko nyine nukwiyeranje ukundi none se wabura no kujyamo nyine nda dawe sufite bakabasaba ko bakubakira ubwiherero nabo bakajya babonaho biherera ku kibazo cy'ubwiherero nuko baturwanaho nyine nkuko n'uriya mugabo yavuze bakadusanurira bakadusanurira nubwo bwiherero bakabuduha nta kindi twabagonga ikintu dusaba ku kibazo cya tuwalete nuko batuzamura bakaduteza imbere kuri tuwalete natwe gatura abantu turi abanyarwanda nk'abandi bakaba baduteza imbere umuyobozi w'akarere ka Rusizi wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Anne Marie Dukuzumuremyi avuga ko iyi miryango y'amateka yasigaje inyuma karere kamaze kubona umufatanyabikorwa byo bagiye kubakira ubwiherero bwiza cyakora akabavuga ko bazakomeza urugamba rwo kubigisha kugira ngo nabo biteze imbere muri byose birateganyijwe hari benshi batari bafite ubwiherero bumeze neza bwo uko bikwiye hamwe n'umufatanyabikorwa wacu Justice Epe ikorera muri diyosezi ya Cyangugu nabo tugiye kububakira ubwiherero bumeze neza burya imyumvire igenda ihinduka bijyanye n'uko umuturage wamwigishije numva rero ni inshingano zacu nk'ubuyobozi bw'akarere ariko n'umurenge n'akagari twabasabye kubaba hafi cyane babafate nk'abaturage b'umwihariko bagomba kwitabwaho babigishije urunamanywa babasure abantu bazagenda bahindura imyumvire bagira imyumvire mizima bagira imyumvire myiza uretse kuba bafite ikibazo cy'ubwiherero bavuga ko naho bacanira ntaho ndetse n'ushaka kujya koga taba naho yogera bityo bigateza umwanda muri bo Akimana Ernest BTN TV igihundwe muri tubonane mu karere ka Rusizi mu gihe ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu bumaze ukwezi bwimuye irimbi buri ku murenge wa Gisenyi ahitwa ku Karundo kuri ubu bwaryimuriye mu murenge wa Rugerero baba baturage n'abakora imirimo yo gucukura imva kuri iri rimbi bose bahuriza ku kuba umuhanda werekezayo umeze nabi cyane ibyifuzo byabo ngo nuko uyu muhanda wakorwa ni abaturage ngubu ngubu imvura yiri kurwa sanga abaturage bari kwitotomba ibintu byose mbese ugasanga bifuje ko umuhanda wagira ikintu hindura bakawitaho kamera neza abantu bakajya bagenda bisanzuye neza nta kibazo bafite na kimwe icyakorwa ni uko nyine wabyasubirwamo bakagira icyo bawukorera namwe birababangamira biratubagamira cyane igihe cy'imvura n'iminsi myinshi abantu bakunda ku n'abandi n'abandi kuko umuhanda uburagendwamo n'abantu benshi iyo imvura yaguye usanga bagenda bakikira baca mu bibara byabaye nabi cyane umuhanda njewe kundi mbibona ubone naho naje usanga amazi gari hariya ariko mwabwira akarere kakawukora nakeshi nakeshi urebye urabangamye kubera ko iyo abakiriya babonetse usanga byabaye ikibazo zaba ikibazo rero ugasanga abantu n'abakiriya bari kuza bari kwitotomba ngo umuhanda umuhanda kandi koko usanga imodoka ari zabo zahindanye zuzuye icyondo bene abo kagene nyine ugasanga nabo bikwiriye kongera gusubirwamo wenda ugakorwa mubona hakorwa iki mbese sinzi uko twabivugaho ariko mbona mu rwego rw'akarere bakwiye kugira icyo bakoraho bakagira ibintu bahindura muri uwo murenge nyine kubera ko usanga na muhanda ufite dufite angahe hagije wo gutwarwamo isura modoka zikunda kuzana buri abaturage niwe baje gushingura ntabwo buhari bemeza ko mu gihe kiri imbere biteze imvura nyinshi kandi ngo iyi imvura nigwa kugeza umurambo kuri iri rimbi bizaba bigoranye kubera ubunyereri n'amazi menshi areka muri uyu muhanda bikazaba ngombwa ko bazajya bikorera umurambo ku mutwe mu gihe cy'imvura usanga umuhanda wuzuye amazi usanga amazi aruzuye kubera ko mu gace ko muri bikoro
maze yamanutse yose amanukira no muri Nyanombe. Eh birashoboka kubera ko imodoka na arahana ishobora kugera ugasanga yazite ugasanga bibaye ibibazo rero gukura wa muramba aho ngaho bataragira ku hantu bari mu mushinga ugasanga ni ibibazo birashoboka kubera ko nabo byaba kubera ko imvura itaratangira kugwa cyane ariko ngo igihe yatangiye kugwa cyane ngo mu kwa kane ngo mu kwa 12 gucyo nibwo imvura ihari cyane bishura kuzaba pe ugasanga bashize ngo muramba ku mutwe bagiye kuba wikoreye wasanga ibaye ibibazo nyamara nubwo aba baturage batakamba bavuga ko uyu muhanda umeze nabi ugiye gushyingura muri ririmbi yishyura amafaranga atari make kuko imva ya menshi igura amafaranga 180,000 mu gihe ya make yishyura 30,000 aya mafaranga igice kimwe kikajyanwa na karere ka Rubavu mu gihe ikindi gice gisigara muri sosiyete ikora imirimo yo gutunganya ririmbi ibyo abaturage bavuga ko aya mafaranga ajya mu isanduku ya karere yakagombye gukora uyu muhanda twifuje kumenya icyo ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu buteganyiriza uyu muhanda duhamagara umuyobozi wako Kambogiri Defense kuri telefone igendanwa ni yatwitaba yewe tumwohereza n'ubutumwa bugufi busobanura iki kibazo nabwo ntiyabusubiza yazagira icyo abivugaho tukazabibamenyesha mu makuru yacu ataha ubwo twakurikiranaga ingengo y'imari y'uyu mwaka ku biro by'akarere ka Rubavu uyu muhanda wa hafi kilometere nye nta ugaragara kuzakorwa ari nabyo biteje abaturage inkeke bibaza uburyo bazajya bajyana umurambo ku bitugu bikabayobera Patrick Maisha BTN TV mu karere ka Rubavu mu ntara y'uburengerazuba bw'u Rwanda Ni mu karere ka Kamonyo mu majyepfo rwanaho mu murenge wa Kayenzi mu kagari ka Kayonza umubyeyi witwa Kamiri Donata amaze igihe gisaga imyaka 10 yararwe uburwayi bw'amayobera bikaza kumuviramo kuzingama nkuko bisobanura ngo dore ko byaje kurangira aboza amaguru mu buzima bungoye cyane ari umwana wanjye unyitaho akandera nyina nkamika ubwo rero ikintu kingora ni ikintu cyo kuntunga nkuno inzu mbamo ndanyagirwa nk'ubu ngubu y'umwana adahari ngo ntwikire nk'ibintu by'imifuka incikiraho yaba ari nka n'injoro gahita incikiraho yose uro mu buzima bumbabaje no mu buzima bungoye uro hamwe n'ibyo ni ikintu cy'uburwayi gikomeye kidatuma neguka imyaka 10 nyimaze ndyamyushije urubavu rumwe ari ibiti binseguye umwana akanshimira akantamika ngo rero naratujije ntegereje icyo Uwiteka azakora Akomeza asaba abagira neza kuba bamufasha maze akabona ibimutunga by'igihe gito ngo dore ko nta kizera afite cyo kuba yakira. Uko numamfasha kuko n'ubundi ikintu cyo kuvuga ngo navuzwa byararangiye kuko mbona ari ibintu bitakishoboka. Ikintu cyo kuntunga n'abana cyo kurya mu mibereho nyine y'ubuzima bwa buri munsi n'icyo kintu kimbangamira kikanatubabaza cyane. Usibye ko dutuza nyine tugapfira mu mana nyine tugakinga buri joro cyangwa kumanywa hamwe no kunyagirwa imvura ikanyagira ikancikira nka yaryama muri ayo mazi anjojobera cyangwa se anandetseho cyo kintu numva kimbabaza naho ibindi byose by'uburwayi by'Uwiteka arabiza ariko icyo kintu ibyo nuko ari bibiri ibyo bintu bimbabaza abana baryama hasi barambura imyenda bakaryamaho nta musambi bagira nta kiyoroso Ugoronge hari gihe mbaha nkako niyo rosa bakankira agace k'igitenge akaba ariko ndara ni ikintu cyo kubana twabona cyo kurya nkagitungisha abana bambaza ati mama ari duhiki akibura numva ari ibintu bingoye cyane muri iyo myaka yose maze rero nyemaze ntawe wongera mbwira abe yamfasha cyangwa se abe yantunga bikatugora ariko nyine imana y'ijuru ikatugoboka tukarya nka kumanywa cyangwa se ninjoro tukabura uko twigenza tugatoriza mu mana ni mu gihe kuri ubu mugiye Kamire Donata afite abana bagera kuri babiri nabo ubuzima bwabo bukaba bukomeje kugenda burushaho kubasharirira Remi Ngabo nziza BTN TV mu karere ka Kamonyo mu majyepfo y'u Rwanda Ni mu karere ka Gasabo mu murenge wa Bumbogo okuru bamwe mu babyeyi bafite abana bafite ubumuga bavuga yuko abana babo bajyaga bagorwa n'ikijyanye n'imyigire gusa kuri ubu bakaba bashima bitewe n'iri shuri begerejwe nk'uko babidutangarije Yeri shuri rigiyeho narishimye kandi no mu kwishima nishima mvuga nti n'umwana wanjye azaza kuhiga biranshimisha cyane ikibazo kumujyana ku ishuri riryo muri leta ntago byari byoroshye pe namujyanaga hanyuma ho namusize akariho musanga ntihagiye n'umwarimu umubwira ati wigera imwe cyangwa kabiri ubwo
ikomeza umwana namusize kuko azi kuvuga najya kumusana yataha akambwira ati mamari nta n'umuntu wigeza njyana aho abandi bana barimo gukinira ntago abarimu ntabyo bari bitayeho ntabyo bari bazi ha korwaho ubumenyi bwo kugyango babone abantu babitaho nka hano ko babitagaho abagize uruhare mu gufasha aba baturage kubonera ishuri nabo bagaruka ku mbogamizi zari zisanzwe zihari nitwa Gilbert Kubwimana nkaba ndi umuyobozi w'umuryango Love with Actions imbogamizi na kokato nyine bahabwa bigatuma abana ntibisanzura abana ntibagera mu bandi bagahezwa mu rugo bahora bakingiranye ba mama babo bagiye mu mirimo bakabasiga babakingiranye mu rugo ariko nibwira ko niri shuri rigiye kuba igisubizo kobera ko noneho abana ntabwo bazongera kwirirwa mu rugo banyina babakingirane bigendeye bazajya baza hangaha tubigishe tubirirwane tubagaburire hanyuma kandi bizazamura n'iterambere ry'imiryango yabo ubwo ndibwira n'iterambere ry'igihugu kobera ko niba ba mama babo birirwaga abano bana ari umutwaro kuri bo noneho yamuzanye ku ishuri umwana yige noneho mama wabo n'ukuntu ajya gushabika agiye gushakisha imibereho mu bundi buryo dutekereza ko rizatangira n'abana nibura nka 75 nibura dufite ibyumba 4 ariko turashaka gutangirana n'ibyumba 3 kandi icyumba kimwe kikazaba kirimo abana nibura 25 ni mu giye kuruhane rw'ubuyobozi wari uhagarariye umuyobozi w'umurenge wa Bumbogo nawe yashimira ishuri ndetse akagaragaza ko rigiye gukemura ibijyanye n'imyigire ku bana bafite ubumuga bo muri aka gace nitwa Kizayezu Olivier ndi intumwa y'umurenge wa Bumbogo citizen complaint officer team leader ko twari dufite abana bafite ubwo bumuga batabasha kugira uburenganzira mu kwiga gukurikirana amasomo ariko kandi bafite ubwenge mu mutwe akagira ikibazo cyo kugira ubumuga bw'amaguru n'urugero noneho tukagira n'ababyeyi rimwe na rimwe bagiraga n'imyumvire itari myiza cyangwa hakazamo n'ubukene akumva ko umwana niba afite ubumuga azamuheza mu rugo uwo muco rero iyo myumvire aya mashuri yaje kubikemura bakajya guhaha mu mujyi rimwe na rimwe ugasanga afashe umwana we muto cyangwa abana be bato abafungiranye mu nzu akigendera ibyo rero iri shuri riri kubica nk'uko hagiye hajyaho ama ICDs niri shuri naryo rizafasha abana bacu nta mubyeyi uzongera gusiga umwana mu rugo cyangwa ngo amusige ku gasozi agende icyo gihe abana bazazana mu ishuri rizafasha cyane iri shuri rikaba rizigwamo n'abana bafite ubumuga ndetse n'abadafite ubumuga insanganyamatsiko igira iti umwana ufite ubumuga ntakwiye kubaho wenyine ni inkuru ya Ndahiro Valence Papi ku bufatanye na Remi Ngabonziza BTN TV mu murenge wa Bumbogo.